Urubyiruko bagera kuri 65 mu karere ka Ruhango bakomoka mu miryango itishoboye barimo bahoze kandi mu buzererezi ababyariye iwabo ndetse n'abacikisha amashuri bafashijwe kwihangira imirimo n'umuryango Rungano Ndota bavuga ko inyigisho bahawe zabafashe guhindura imyumvire. Christine Ndacyayisenga. Mu rugo iwabo mu murenge wa Bweramana haba Gusenga Felicien wahoze mu bikorwa by'ubuzererezi ndetse akaza no kujyanwa mu kigo ngororamuco cya Iwawa aragaburira amatungo ye arimo inka n'ingurube. Haba Gusenga avuga ko nyuma yo guhurizwa hamwe na bagenzi be mu nyigisho bahawe zibakangurira kwivana mu bukene no kubyaza umusaruro amahirwe ahari, izi nyigisho ngo zamufashije gufunguka mu mutwe atangirira ku gishoro gito cy'ingurube imwe, ubu akaba yaravanyemo inka na moto ndetse ubu yubatsemo n'inzu. Ye natangiriye ku 2015 ngura ikibwana kimwe, ariko igitekerezo cyo korora ingurube nagikuye muri Rungano Ndota, nagikuye muri urubyiruko bagenzi banjye. Kubwo twahuraga muri Rungano tukaganira ku mishinga kucyo twakora, hari umutimurida witwa Paroti niwe watubwiye ati se nayahe mahirwe mwabona iwanyu. Nyiramana Veridiane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango bene impuhwe ari nawe Rungano Ndota ikoreramo avuga ko bahisemo gukorana n'urubyiruko kuko batangije umuryango ari urubyiruko, kandi ngo gukorana n'urubyiruko ni ugukorana n'igihugu cyose. Nuko abazanye initiative yo gufasha urubyiruko n'ubundi rwari urubyiruko, urumva byari byoroshye gukorana n'urubyiruko urubyiruko. So kandi ikindi gikomeye muri iki gihe urebye ibibazo byinshi bihari, ibyinshi ubisanga mu rubyiruko. Ni bande banywa ibiyobyabwenge n'urubyiruko, ni bande usanga badafite akazi n'urubyiruko, kandi ugiye ukoranye n'urubyiruko uri ukorana n'igihugu cyose muri rusange. So kandi mu nshingano yewe nizabe nimuwe ikintu cyo gukorana n'urubyiruko n'abagore ni ikintu kiri muri priorite. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence avuga ko basanga umusanzu wa Rungano Ndota ari indashyikirwa kuko byabafashije kugabanya umubare w'urubyiruko rwari mu bushomeri n'ubuzererezi. Ibikorwa byayo imenyereza urubyiruko, ikamenyereza urubyiruko gukora no kugira icyo bigezaho bahereye ku mahirwe makeya asanzwe ahari, kuko buriya buri hantu hose hari amahirwe yo kugira ngo umuntu abe yagira aho ava agira aho agera. Ariko icyo bakora cya mbere dufatanyije nuko twigisha urubyiruko rukamenya ayo mahirwe rukayaheraho, ku buryo abana bari mu bukene bukabije, urubyiruko rwari mu biyobyabwenge barenga 330 bamaze kuba abantu bemeza ko uyu munsi bakize. Umuryango Rungano Ndota watangijwe n'urubyiruko rwagize amahirwe yo kubona akazi mu mwaka wa 2017 utangirira mu karere ka Ruhango. Kuri ubu umaze gufasha urubyiruko rusaga 300 kuva mu biyobyabwenge no guhanga imirimo bahereye ku mahirwe abakikije. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Ruhango.